Hi guys, mumeze mute? Twizere ko mumeze neza. Mukore subscribe, like, share na comment, notification zijye zibageraho ku gihe. Divine rero, vuga, bwira abantu. Ni Divine, ndagarutse. Ubu ugiye kubakomera umuntu witwa uyu mukobwa n'ababeshye rwose, ngiye kumunywera jus atungurwe. Ubu ngo yagize impumyi, ariko ntabwo ari bumukundire. Guys, murabona ko twipfutse. Mudukunde, tugiye gushakisha ziriya sana mudufashe zacu. Gushakisha izi sana tuzisangize kandi munezerwe, okay? Kandi muturebere uwatsinze, uwibye undi mumuvuge muri comment. Ubu ntabwo turi kureba, turi impumyi. Turi impumyi iri gushaka amafaranga. Yego. Ya, twagiye. Twagiye, pfukama. Harya none Njye amabara. Ndashakira ruguru, ewe Mana we. Njye ndashakira he? Hasi hari kuryana we, Mana we. Twatangira gushaka. Eh. Mayi, nka ko wagira ngo ku ntebe. Dagayakari. Mugire akazi, ndagitsinze. N'ubundi najyaga mbabwira ngo ndi umurokore mukamakanira, ariko none n'ababeshyi ngo ndi umurokore bikomeje kunkurikirana. Ni ukuri, abarwayi twubahwe kandi tumenyane. Mbega akaji kari karyoshye! Ni ukuri pe. Wayimazemo? Ehe, nagitsinze, karagipfukanye. Ubu nanasubiye inyuma ndahaguruka. Yuuu, yewe. Ubundi tugomba kujya dukina utuntu nk'utu two kwirira. Buriya no mu gifu haba hakeneye abantu bagira mu nda hanini nk'ahanjye. Noneho rero guhaga ni nk'ako kanya. Ubu ndijuse. Ayiwe. Ubu ndijuse, noneho wajya wamfukura nawe nkagupfukura. Guys, baranze ngenda narebye mburagaya. Mbega! Mbonye ibintu by'umutuku, mbonye ibintu by'umutuku. Ngenda narebye. Mbonye ibintu by'umutuku bimeze nk'inyenyeri. Ntabwo nibukaga iby'agaya, ndanarebye ndakabura, katakaye hasi. Aha twajya twakomeza noneho tutarava imbere hano. Ubu ni ukuvuga ngo njye nsinzi icyo kunywa fanta. N'ubundi burokore turacyabukomeje. N'ubundi barabizi ko abarokore batajya bahekenya imyumbati. Tuzazana na Tugiye gukurikizaho byeri. umuneke. Uyu muneke ho ya. Arankatiye ngo nta mpamvu yo kurya umuneke nanyweye jus. Numbaza niba agiye kunzanira umubirizi. Guys, urabona barantsinze, ariko ubutaha nzabatsinda, sibyo? Niko Cyangwa bimeze. yarebye arata? Oya. Okay. Njye ntabwo nari mbirimo. Guys, si kari karyoshye? Kari karyoshye, Kano kameze gakino ko neza. kari Si mwebonye keza. rata? Mukore subscribe, like, share, comment. Umva, mukande hose, ahubwo munoherereza n'abantu 10 ku munsi. Yego Maze we. tubone uko tugira gute dutera imbere. Yego we. Tuzabahereza one day. One day, umunsi umwe. Guys, bye rero. Bye bye, ciao ciao. Kamanze mbabwire akantu. Barabure, barabure. Ngo hari umwana, ni umuntu nakumanye, ngo hari umwana wari uri gukora étude, noneho ngo ari kumwe na se, ngo aramubaza ngo: "Papa," ngo, "Kinshasa iri he?" Aha, Kinshasa twagiye. Noneho ise ntiyamenya ibyo umwana amubwiye, ngo aba aramubwiye ngo: "Ibyo genda ujye ugenda ubibaze nyoko mwawe ngayo mu gikoni, n'ubuza aho biri." Kumbi yari ashatse kumubaza ngo: "Kinshasa iri hehe?" L'étude. Mujye mwigisha abana banyu mumenye Niko bigomba kumenya. Ibyo bababajije si byo ababyeyi b'abapapa. Bye bye. Musobanukirwe icyongereza. Ubu gisobanurira umwana mubwira ati cyanditse mu gifaransa, cyanditse mu cyongereza. Iyo utabashije kumusobanurira ibyo ngibyo, no kukivuga ntabishobora. Ni hahandi Ngo ibyo genda akubaza, ubibaze ibyo ni nyoko. ibiki? Nyoko Ba nyoko ni bande koko? Ba nyoko bashobora kuba barize za sarayi, batakibuka Kinsasa ngo ni ibiki. Ariko babyeyi bo muri iyi minsi, twigisha abana bacu.